duhere muri Rayon Sport. Muri Rayon Sport nifite amakuru tutaza kuri umwanya wayo kuko nabonye tugeze saa 5 babyiruka. Tugero ni dumino tubiguruka duhere muri Rayon Sport. Yo Rayon Sport rero mutangazaji yaduhitiyemo rwose. Ni Rayon Sport twagarutse ku bibazo byawe tuzana bigarukaho si by'uyu munsi gusa ejo ejo bundi paka ibyo bibazo bibonye umurongo ni ikipe iri muri crise iri mu bibazo itazi ngo ejo bizagenda bite ikiri mu rugamba iri mu kiganiro cyakera cyitwa ejo nzamerane iri mu cyo ari kiganiro cyakera cyitwaga ejo nzamerane kuri Radio Rwanda ubu rero nayo kwibaza ejo nzamerane cyangwa zicyari mu merewe mute mubayo mute we wayaho bari kubabaza yanakubwira ko mbayeho ne abayeho neza ibyo nta kibazo ariko ejo nzamera ni mihiri niyo situation irimo iri muri icyo kiganiro rwose nicyo iri gukora ejo nzamera ni iseka ryo ngo cano abareho ndasaba mutwara content nyine baranditse ngo seka ryo ngo cano ariko ndabona ari wowe Mukomeze mugende murebe ibyago. Yo ni that sport channel. Yo ni that sport channel. Hanyuma rero batereje. Ndabona abantu 1013 batanje kwa. Ya cyane ndagiye. Yo ni none abanyarwanda n'umujya bari gisambo cyane. Anyway. Oya. Ni nagari. Karoli yanki. Niwe. Yo ni that sport channel. Yo yo nagari yanki cyabari gisambo. Ande mubwira. Cyayinyibye cyangwa ni kwa kundi bayibye nka wa wundi baryo bayibye nega nawe ayikwiye nanjye njye kugura se yawe yitwite nuko yitwa nyina ari kuragira ngo yabamaze nabo yes hanyuma rero twavugaga kuri Rayon Sport Rayon Sport ejo twari twayikomoje abantu barabyumvise rwose tuganira ku hazaza hayo icya inkuru ikomeye cyane tujye kugarukaho yo ku munsi weje na yiri kubiremo imiyoborere ya Rayon Sport ejo hazaza nihura ry'abahoze mu buyobozi bw'ikipe bamwe babaye ku buyobozi bwayo ku ruhembe cyangwa se babaye abaperezida bayo abandi babaye abanyamabanga abandi babaye muri komite z'icyo gihe batarebye ngo kanaka bifuriza ikiza Rayon Sport ejo baravuze bati ikipe tuyireke ipfe rero ndasabikomeje neza na mutangazaji bati ese bigeze aho buri wese atugaraguza n'agati bamwe bakatwita abagore abandi bakatwita ikipe itagira inkovu z'imiringa itagira epfo na ruguru ikipe itagira hibarizwa ubundi bwo bavuga bati umuntu yabita abaho icyahoze cyitwa imena nico bakabarijwemo oya ubundi ni ubundi niko bagarutse bitwa ejo abahu oya wibeshya oya niko bimeze wibeshya oya yanyumvishije rero ndasimba bagarutse nk'abakunzi ba Rayon Sport bavuze ko David utashaka poro uhamyambuga bumve katakubona nyine na zari ndabaza bitimye na zari yo ninde wabatumije Huyime na Zareyo nubundi zikoba kurebera Rayo. Turaje ibyo nibyo tugiye kwinjira mu. Imena Zareyo nizo jo zicaye. Inyito tubaha. Huje kuko hari ukuntu nubundi abareyo byanze kunze aho bicaye binywera. Batabura kuganira Rayo. Baba bara huye nk'inama igiye kuganira kuri Rayo cyangwa bahuye bagiye kwinywera. Ni inama y'inama tumijwe igiye kuganira kuri Rayo. Ni yego icyo cyo ndakemera. Ni inama y'abakuru none se rero ndasi wari bakera bimena nyine ari bimena bo bambwiye twe twavuganye bambwiye iyo mena zari ubanze ubikarifi izo mena ntabwo zemewe muri stati ya Rayon Sport ibyo ntabwo bivuze ntabwo bivuze ariko zoza ziravuga ati twahoze twitwa imena wadusenye niba gusenya imena ntabwo zemewe muri stati ya Rayon Sport ntabwo byemewe n'ubundi n'abandi bose bahurira mu kabari ntabwo babaye muri stati bifatwa nk'iki ibyo baba bakoze byaba bifatwa nk'iki bawe ni ugusangira ni inama arakubajije nibyo mpamvu nanjye ari kubwira niyo mpamvu ubutangazaje ari kubiha inyito itari yo kandi mubwiye bambwiye ngo ni imena zareyo niyo mpamvu rero mvuga foto niyo nanjye nakubwiraga nti kwaba ari uguhura kw'abariyo binyweraga hanyuma bamara guhaga ikirahure bakabonera ko kuganira ibibazo bya Rayon Sport icyo ni cyo yavuje yavuga ati ibintu mujye mugenda mugiye gusabana ibyo by'i Burundi nawe uvanga dossier ibyo by'i Burundi si ibyo by'u Rwanda urumva mutangaza ikiriho n'abakunzi ba Rayon bakuru muri Rayon bahuye basanzwe banahura sibwo bahuye no muri championnat twagiye tubibona banyuzagamo bagahura ujye ubabona banarebana match na abantu bahuriye ku bahuje umugambi bahuriye gukunda Rayon Sport bavuga bati reka duhure barasangira baranaganira nyine ku hazaza y'ikipe yabo uko byagenda kose ni nkuko nawe wahura muri Rayon utwumva yahura n'undi muri Rayon
bakaganira batari ko n'ibyo byavuye mu batwakorera batari imyanzuro myiza cyane uko abantu bavuga bati twicare wowe urumva hari inyiti koreshwa twicare n'akora inamaria afate ngabo afate derive afate nde nande icara babwiye ati twe turabariye twaje twashaka rero none se iyo ndiya reka nkuru iyo ntabwo twakwiba yemera yaba ari imyigaragambyo baranaba bigeze kuyobora Rayon buretse gato sibyo baranaba bigeze kuyobora Rayon reka nkubaze ngo bagarutse avuga ati cyera twagiraga igintu cyiza cyitwaga imena kuko nkubu uravuze ngo babaze bayobora Rayon Sport uvuga bamwe kuko harabo tutumvamo abo ngabo bandi bareke ndabareka kandi hari rudatsimburwa we yatanze ubutumwa avuga ati nanye ndahari dodo wamubonye nawe buriya afite ubutumwa yatanze Jean Fidel wamubonye afite ubutumwa yatanze Jean Fidel arwaye Sadati wamubonye Sadati nyine ndani wamutumiye niyo mpamvu nanjye navuze nti hari ukuntu abantu bavuga bati twebwe dusanzwe duhurira ahangaha tukanywera reka twahahuriye kandi twamenye ko Rayon Sport iri mu Madidane wenda umwe muri baravuga atari ko iyi Rayon Sport twakora iki koko kugira ngo Leonida reka tubihe inyito nziza Leonidasi wasanga umwana wareze nibwo yabagiye akabikirara wenda nibyo tugiye kwicara urugero rubi sibyo niyo baragiye akabikirara ejo ugasanga yakoze nk'impanuka wakwanga kumutabara hano bantu bareze Rayon Sport bayibereye ababyeyi sibyo Rayon Sport ubu nta muntu urimo kuyiyobora bayireka igenda ireba ariko ntabwo aribo bashinzwe kuyishyira ku murongo ahubwo barahabwa umurongo bahabwa nandese ntazanze ikintu ukunda kirajya gushyira mu rugo buri ndi wose wakubwiye nk'umugore wawe hari uwo gutegetse kujya mu rugo sinzi akantu wari ugiye kunoramo nicyo mutangaza yagiye avuga inyito nziza tubiha ni iyihe ni abakuru mu muryango ni omena nyine ngende bubyije gato oya ni abakuru mu muryango bavuze bati tureke ibintu bidogere tubibona nubwo ari umusangira reka nkoreshe iyo mu muryango nubwo ari umusangira abantu baraza kubifata nabi abakuru bari bamaze guhaga kantu kandi na profile zabo zibemera kuba abakuru mu muryango abakuru mu muryango zibemera kuba abakuru kuko bayoboye zibemera kuba abakuru kuko nayo mafaranga yarusha benshi muri abo bareyo hari impamvu irenga imwe ibemerera kuba abanyacyubahiro mu muryango wa Rayon Sport nyine nabwo abanyacyubahiro muri Rayon Sport babita imena kuva kera urwego rw'abanyacyubahiro urwego rw'abanyacyubahiro muri Rayon Sport mu mategeko agenga Rayon Sport y'iki gihe nta rurimo nyine wabo nakubwiye ngo bagaruye icyo bita imena cyabo nabo nta muntu wo muri komite warimo ntabwo bahuye nka komite nanjye niyo mpamvu nakubwiye ko icyo bakoze ni umusangiro ni ukwiganirira ibyo ni ubyita umusangiro ariko ko ikipe bahaze bagahita bajya kubivugaho nawe urabibyita nabi mwibyita inama kuko batabyemera inama yabaye amategeko ntabibemerera gukora inama ya Rayon Sport badafite umuyobozi cyangwa se badafite uruhushya rwa Rayon Sport niba ariko nabyo oya ntabwo abakunzi ba Rayon Sport club babereyemo abakunzi oya buretse gato rero nida abakunzi ba Rayon Sport iyo bicaye bakaganira bagasesengura ntabwo bisaba uruhushya bahawe na Rayon Sport icyo gihe ntibyitwa inama rero urumva na fan club nta nubwo umureye wese ategetswe kuba muri fan club icyo urakize icyo gihe ntibyo tubanza tukemere mu mategeko hari umureye utaba muri fan club kandi nawe yemewe nk'umureye ariko burya rero ntabwo yemewe ntabwo iba yemewe ntabwo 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 yemewe agize ikibazo hamagara hirari umureyo oya umureyo utaba muri fanikire yemewe gato usinyu kandi ibyo byabindi bahamagara umusanzu wa reyo w'ibihumbi bibiri ucishwa munoza muri none se umureyo wese atanga umusanzu awucishije muri fanikire ibyo byakanyenye nk'uko nagize ni abikana na ifu leonida ngahundi umureyo yaremewe ntawe yemewe byabindi bahamagara bati ukoze ikosa kuri stade bakubariza he wambaye ubururu n'umweru utari muri fan club waba ufatwa nk'umuriyo Leonida nicyo ufatwa nk'umuriyo cyatse wavuga ati jewe ni umukura ibyo byareye ntabwo ari jewe ibyo se ndo bishye barakwihakana Leonida stati ya reyo yemera ko uyabo ba muri fan club n'utayibamo bose nabareshyo hagarabari yo bose ukure yo ukure wemewe n'uba muri fan club utanga umusanzu n'umuriyo icyo ni ikintu nabwiwe na metre hirari umusanzu wa reyo ntabwo ari itegeko nkunyize muri fan club wana wa reyo sport ibyo ni inkunga isanzwe nanjye nayitanga mutangaza reka nkubaze umureyo buretse gato umureyo uri mu Bushinwa sibyo agomba gushaka itsinda uretse gato udafite uburyo yinjira muri fan club ya Rayon Sport ntabwo yabibura WhatsApp zaraje ntabwo yabibura ibyo urimo ni ibiki uwo ni umureyo ku mutima ni umureyo ku mutima ariko utemewe n'amategeko ariko strictire yo itemewe mutangaza itegeko rya Rayon muri iyo stati agomba kuzuba amagara yirare
sha ma nimero ki ngahondi Faustin nyo niyo tugira kirere mutangaza niyo mpamvu hajyaho hajyaho n'ufite nimero y'umutangaza muhamagara we mbaba akajyaho amategeko akajyaho nibisabwa kugira ngo koko ya muri data z'abo bantu bakubare hari ibyo ubugomba kubaza niba ruhango Rayon Sport ntago babara umubare babara fan club zigize Rayon Sport nizo zijya muri assembly general wa uvuga ngo numureze aragaragara ari nayo mpamvu kuri stade umuntu ni muri fan club ari ibyo bavuga bati hari ibyo boreza bavuga mutangaza aho muri fan club azagura itike y'amakibuye haraho bitorohera umuntu kwinjira kwinjira muri fan club nguhaye urugero mureye uri muri France aho muri France natsinda bakoze sumuri yaza akaba no muri gikundo forever aba muri France subiza icyo aho nawe ibyo tutangira sinakubwiye ngo hira ari icyo nange nagiye nava icyo ngicara ni kintu cyoroshye gucyumva umureyo hari watu bari ukaduha iminota ingana umureyo numaze numeze ute nubahiriza amategeko ya Rayon si byo se umureyo nubahiriza amategeko ya Rayon umureyo utaba muri Fan Club nawe ni umureyo ahubwo vuga ngo uba muri Fan Club hari icyo yemerewe utayibamo atemere ntacyo yacyumva ntacyo amategeko ariko ya Rayon avuga ku mutangaza reka tubanze twigire kuri iyi nama Hirari naza kukwita icyo arakigusobanura mu buryo bworoshye abo umuntu tubanze tujye kuri uyu musangiro ubuse nta nama ni nama ariko ubuse wowe kujyashara ushaka kuyimenya nta ubu nta burenganzira uwavuga ngo uwatumije iyo nama ahubwo mushyira mu kaga Kaga kai nibagaragaye se nibagaragaye Leonida cyo nemera inama zigomba kuba zizwi oya nta bintu bise byo si hano nta musanzu nta biryo wabonye nta nzoga wabonye ikipe inama kigomba kuba inama yabaye yari inama rwose ni inama ngo yakoteje n'umusanzu barawemera bakoteje aba bantu muri kubashyira mu kanya n'umusanzu barawemera bakoteje ko cyose baraka inama igomba kuba izwi naho yabereye yo n'ubuyobozi bw'umudugudu mutangaza uyu munsi bw'umudugudu burayizi inama none se niba inama zose bera muri hoteli bajya gusaba umudugudu inama niba ari inama bakoze ku murongo w'ibyirwa harimo gushinga Fan Club none yabereye niba bongeyemo ingingo buretse gato bayise inama ugiye kubibabaza bavuga ati none turashaka gushinga indi Fan Club cyane mutangaza abayisimira uyu munsi bakubwira nabwo ariko nabwo batumiza uyobora amayobora amafani uyobora ishyirahamwe ry'amafani Club umva nk'urugero batiki hakaba ariho bihari niko mutangaza bavuga ngo inama yabereye muri hoteli ngo iki nta ruhushya abayisabye arererere hanyuma yabereye hahandi yabereye hariya neza niho nesi hoteli hanyuma byagenze bite bigeze babaguruka inama igomba kwebarewe igomba kubizwi n'ubuyobozi amatora niyo abazwi n'ubuyobozi ntago inama ndakubwira iyo ubukwe bwanjye nabwo nzajya kwandikira ubuyobozi bagiye kugucakira bavuga ko inama byanze kunze iyo nama wakoze bakavuga bati ntizwe bagushakaho akamunani barabikubaza niba kutanaga gukumirwa inyito n'abareyo bahuye cyangwa ibiganiro by'abakunzi bariyo niyo ubyise umuhuro ntacyo byaba binatwaye ariko iki iyo ubyise inama ubyise umuhuro abareyo bahuye barasesengura basesengura hazaza ikipe yabo cyo nacyemera ntitunayitinde iyo nyito abareyo bakundareyo bahuye basesengura ku hazaza bavuga bati umuryango wacu nk'abantu bakuru mu muryango ture kugende so twinjire rero mu cyumba mutangazaki muhuro wabereye kwa Maitre Fredy kwirebero bango mu kabari yeee ni mu kabari business akunze kugira akenshi gye Rayon Sport nzi wenda za 2016 gutyo 15 kugeza akenshi Fredy avuye muri Rayon kenshi bakunda gurira iwe cyane ko iyo business anayo n'abantu abanyi beje ni erega nawe reka nkubwize ukuri nawe byanze kunza ushinze akabari abanywanyi bawe bajya bahahurira yego ntushaka kubifate gutyo niko bimera iyo umuntu ayifite business abanywanyi be niho bahurira baravuga ati ndetse hari igihe banahana isaha bavuga ati tujye duhurira ahantu tugende rero twagiye muri uwo mu twavuze ko ari nk'umuganda kw'abahuru b'abareyo basanga bakunda ikipe yabo wabamwe wabamwe nyina abashobotse kuboneka kuko hari n'abandi wenda batabonetsemo bazagenda babatera inkunga byari ukwiga uburyo bafasha no gutera inkunga Rayon Sport uburyo bafasha ikipe yabo ya Rayon Sport yego muri ino minsi idafite ubuyobozi butagaragara urumva no gutegura umukino wa Gasogi gutegura umukino wa Rutsiro bamara kurangiza iyo mikino bakongera bakayicara bagatekereza ku mukino wa APR Football Club muri uwo muhuro barebe hamwe igisabwa kugira ngo uno mukino wa Gasogi ubashe kuba barebera hamwe kugira ngo uno mukino wa Rutsiro nawo uzabashe kuba bareba n'ibisabwa kugira ngo umukino uzagende neza
barebye hamwe ndetse banabaza mu basanzwe bari mu bakozi ba Rayon Sports bababaza ibyo babona byihutirwa nibibura muri ibyo ariko Rayon Sports abakozi bayo bayibwiye bati hari ibibazo bigaragara by'amadeni asizwe urumva ubwo nizaruka reka itoma niki akaba miliyoni 400,000 urumva bagabo barataruka bagatije biye nago bitura oya cyo se nyeme ntabwo mutangaza icyo si ntago ari cyo bagaririye kandi bikubwira je nda ntago wanyumva gaturi kumwe si wowe nanjye ari version nyine komeza nawe uravuga yawe bavuze ko ku madeni abimureba yasizwe n'ubuyobozi buhari kandi nkubwira n'undi muntu urabona kamaze kugyandika iki wutirwa garaje nshinga n'umukintegura imikino ugiye kuba ari niyo mpamvu twatangiye tuvuga tuti KNC abariyo ni mushimira abagabo bakanguye abasaza batibuka n'umukino ko uhari badashaka gutsindwa na Kenzi ibyo by'amadeni ntibabitinze kuko ntabwo babitinze ni bo bireba ntibari mu buyobozi ntabwo iyo bireba urumva none se iyo waje ntuza ne ariko nawe iyo waje mu kiyo zo kugira ati nje ndanze gukina namwe kuri tuba ndabona none se yanze icyo cyo niba udashoboye kugikemura wavuga iki adakinye bitewe n'uko utamuha ya rukrito yabona mwese muri abantu muri mu kugenda amave witi akavuga ati bara nibo ba president urumva akavuga ati munyishure ubwo rero nabyo niyo mpamvu babirebyeho bakavuga bati tugende icyo bagishyize ku ruhande cy'imyenda bagishyize ku ruhande ku mukino n'umushahara ntabwo bawugeze bawukoraho bo bateguye amaprime urumva yo gutegera abakinnyi biriya by'imishahara ntibabishobora biriya by'imishahara biba bikaze mu abantu umuntu arabibabwiye nta biriya biriya ni long term n'iby'igihe kinini n'iby'igihe kipe yabonye umuyobozi ingahe urabona zavahe urumva ubwo rero mu kuri yo fundraising yako kanya hizikorwa esheshatu na 800,000 zaraye ziraho ku mezi iki gitondo hano nari mfite ni 8 nyine ubwo abandi bagiye bongeraho bagiye bahamagara ati nawe tereka kawe esheshatu cyangwa haruko esheshatu zaharaye ayo mafaranga ntabwo aragera mu buyobozi bwawe muri yonsi ni aragera muri ko bo igihari aba bagabo babajije Adrien baramuhamagara bafata telefone umwe muri bo umwana babaza Adrien bati ntabwo tujye kukubaza iby'amadeni ikipe irimo ibibazo ikipe ifite gutegura match birasaba iki Adrien arababwira ati rukare isaba miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda transport ya hano i Kigali isaba 120,000 yaba muri iki gihe cy'imyitozo muri iyi minsi kuva icyo gihe mubimbarije kugera ku munsi wa match Adrien baramubwira bati urabona amafaranga twaguha byibuza yafasha mu bakinnyi kwitegura arajya mu gukora iki Adrien ababera kiri aravuga ati mushaka amafaranga y'amaprime umuntu uzi Rayon Sports uzabakinnyi abakinnyi bategere buri wese aritanga aricyo mutangaza agiye avugaga ariko nanjye hari akantu ngiye gusesekaho kandi kuko gashoboka ko bashobora kuba babajije amaprime kuko uko aba ngabo bari guhihibikana reka ubwo ntimwumve ngo nibo bikoreye Rayon Sports mu mafan club nabo bari gukusanya amafaranga ndetse yewe na perezida ucyuye igihe wavuye weguye aho arwariye yaboherereje amafaranga yo bategura uyu mukino wa gasoke nawe umutangazaji bwe nawe rero utangazaji rero ugikomeza muri uwo murongo wawe Adrien amaze kwabwira ayo mafaranga nibwo bagiye bitanga ibyo wari ubuze zigera kuri ze sheshatu bamwe bati wenda jyewe sindahuza uyu munsi nibwo bitegereje ko Adrien bamugezaho amafaranga bavuze bati ntabwo tuje bya bindi byo kwifotoza byo kukwemera amafaranga mu nama atazageraho uyu munsi aragera kuri ku kanyenyeri ka Rayon Sports yumvikane ntabwo ari amafaranga bapakira ngo bagiye kuyaha Adrien na nk'uko undi mureyo wese nabikubwiye ngo umureyo yatanga umusanzu bitavuze ngo aciye muri fan club baracisha ku kanyenyeri ka Rayon amafaranga agere kuri Rayon Sports banza nyirano ya message twabanje kujyamo impaka niyahirari oya atari hirari nabwo umureyo ya message ya yeki yaranda yisome yisomenye oya ya yindi twavuga ngo umureyo utari muri fan club umureyo utari muri fan club ni umureyo si jara mbere gatari si grafe atumukunze kuko yatera inkunga nkuko ndi mu sportive itera nkuko nanye nayo ariko aravuza ati ni umureyo oya nyina avuga ati umureyo utari muri fan club utangaza no mu mategeko umuntu utaba muri fan club ni umureyo nakarukure uretse gato none se mutangaza kandi gatari urimo yisome neza
icyakora sumunyamuryango none se cyo twetuvuga abanyamuryango no bemerewe mu rwego rw'amategeko we nawe nabwiye ngo umuntu ahagaze arakabangira nu akambariye mwenda wa Rayon Sport bakamufata abantu no muri ntiyatora ntiyatora abari muri fare creme bahagarariwe na president niyo mpamvu nanjye nakubwiye ariko ni bimwaka ubureyo ubureyo nanjye navuga nawe yakwambara uburu akava n'undi yavuga ati ndi umurendo ariko ntubahiriza ibya Rayon none se niba ntubahiriza ibya Rayon umurendo gute bakwemera bati mba ndi umurendo gute niba ntubahiriza ibya Rayon ubu ngubu wakwicara ariko avuga ngo ngende umunyamuryango w'irishaka udatanga umusanzu ukagaba ngo urumuri niyo mpamvu nanjye nakubwiye nti bari abantu twibyita inama kuko iyo byabaye inama ni ikintu kiba kizwi n'amategeko n'ubuyobozi buhari tubyita umuhuro kuko bari abantu ntaho bazwi mu mategeko y'iki gihe ya Rayon Sport ku buryo bakoresha inama ariko twatwana nuko mutanazaje dusubije inyuma twakomeje ariko nyine karekunganirwa rekwa karekunganirwa kwa kantu kanikazima n'ubwo ni aherengo no murenge icyo twabura icyo twabunyamujyango y'umuryango kandi ngo nakubwiye nanjye nambaye umwenda w'urubaza nzamfatira ku muhanda we ngo nanjye ndi umurenge yego se waya fosti nyo nawe uri kubyumva ngo cyakugirengagiza ariko nawe niba udatanga umusanzu utabarizwa mu fan club iyo nambaye umwenda w'ubururu n'umweru nakubajije ikibazo umuntu uri muri diaspora utaba muri fan club ubwo nyine nahishake nayijyemo nayijyemo niba umusanzu utagira muri reyo akaba atafite fan club ntago ari umureyo igihe utaranyereka itegeko ariko sibyo ngiye ntindaho cyane twari tugikomeza aba bagabo rero baravuga bati adiriye twereke uko bihagaze arabyerekana biyemeza ko muri izo miliyoni umunani batanze hamwe agiye gukora kuri iyo rukare itwara miliyoni imwe n'iyo transport y'ibihumbi ijana na makumyabiri andi yose biri mu biganza bya adiriye byo kuvuga ngo ukibaza uti ayo mafaranga azajya mu bakinnyi ati kuko hari ni ukuvuga ngo hari ayo mafaranga y'abo bagabo reka wivuga amafaranga amwe nk'aho aribo bari gutegura Rayon Sport bonyine icyo ahubwo mpise nibaza aya ari guturuka mu mafani club n'ari guturuka aho hantu hatandukanye azahuzwa ate ese amwe azitwa amaprime andi yitwa ya bizitwa ko aba bakoze iki aba bagakora iki bazabimanajinga gute kuko biri mu biganza bya ejo bitazitwa ngo aba bantu aba bagabo ngo bateranye bakoze uwo muhuro nibo bateguye umukino wa gasogi ndetse n'uwaritsiro kandi nkwereka ko no mu mafani club hari kuva amafaranga ari guteranywa yo gutegura uyu mukino wa gasogi n'uwaritsiro kuko ibi byaba bagabo ntago byari bizwi ntibinazwi navuga ko bitazwi kuko ibizwi ni iby'amafani club nibo bafite mu ntoki nibo navuga ko bo gutegura iyi mikino ibiri birahuzwa bite ayaba bagabo ndetse na yaba ngaba bo mu mafani club ayo mafaranga yose ari kujya mu buyobozi bwa Rayon Sport cyangwa se muri ofisi za Rayon Sport kuri konti yayo niba bashyize ku kanyenyeri nta mafaranga za managingwa na Adiri ngiye icyo nashaka kugira icyo nashaka kugira kiriya bititwa ko ejo bataza gutsinda gasoge ngo ngo mwabibonye ngo babagabo nibo bateguye umukino ngo nibo bawutsinze kandi hari n'amafaranga yatanzwe n'iki nta ruhande rwabo rurimo nyine nanjye nicyo ngo rurimo abo bandi se batanze angahe oya utaminimiza wowe sase ndi kumva uri kujyamo buretse gato buretse gato ntabwo ndi kubaminimiza iyo ni imvugo y'abafana bakoresha ariko nabo hari uruhare ariko nawe utaza gusansibiriza werekana ko kuba abo bayobozi bakoze inama ntacyo bimaze oya birakimaze kuba bashyizemo amafaranga ntacyo bimaze oya amafaranga yose nta faranga riri ry'umunyagara niko babyita ariko byere kwitwa ko uruhande urunuru ari uru rwagize uruhare mu gutegura uwo mukino rukanawutsinda kuko hari andi mafaranga ari buveye tubyumve neza tubihe inyito nziza bityo barifuza icyiza cy'umuryango wabo Rayon Sport baje kunganira bo ntabwo baje gushaka icyubahiro baje inyunganizi ngo muduvote nk'ibikomerezwa ngo dutsinze match oya niyo mpamvu uretse gato niyo mpamvu icyo cyubahiro bagishakaga ariko baragifite bashakaga none zo bita amafaranga ubwabyo amafaranga ubwabyo ni icyubahiro none se ko bagira amafaranga na respect ko batari bahari Rayon Sport ntiyabagaho ibaye hitese baje kuyunganira ibaye hitese bose ntibara neza bose ntibabaga baye ntiyitware neza buri mureyo wese uri gutanga amafaranga yego iyo nyito zinyitse ndashaka ko bititirirwa ni nacyo cyabahuje bo bahuye bashaka ko bititirirwa aba bagabo bonyine kandi hari n'izindi nzego zirimo babyitiriwe se byo bitwaye iki
Ese kuki badahimba kandi akubwiye ko n'amafani crebe yose yageze yakoze ko bagira iby'agashahara bakiruka arararara ko bari kwabwira iby'agashahara bakiruka baraga ndese nijya ku murongo bazagatanga nijya aya bari gutanga se bari kuyahandi ariko ikipe na selectire y'imiyoborere yari yagira iramye nyine iyo wiyemeje uvuga ngo ese ayo madeni nta nugara abakrere uvuge ngo miliyoni ijana Rayon Sports zirimo kanaka ariko ikintu nakubwiye umukinyi umusanzu wa kugenda icyo bakoze ni igikorwa cyiza n'undi mureyo nibyo muri fan club biri gukorwa buri wese ari gukora n'izigize umuryango wabo n'ikipe yabo Rayon Sports aba ni abakunzi bayo bicaye bishakamo inkunga ya motive abakinnyi babo kugira ngo bazakine match ya Gasogi na Rutsiro ibindi babitegure n'ibindi nyuma bitewe n'umurongo nabo leta izamaze gushyira kuri gahunda sibyo ariko iyo bitandukira ngo baze bavuge ngo turashaka ikipe yacu ahubwo reka tuwe musanzu rero rero ndaza kubwira ni nkuko na fan club zirimo gushaka ubushobozi bwa motive ikipe yacu ijana ku ijana ni uguhuza imbaraga ni nayo mpamvu twe twanabasaba ko banahura n'abafan club ariko nanone bagahuza imbaraga hari inyiti igomba guhindura nanone n'abakunzi ba Rayon Sports ntabwo turi bubyita bahoze bayobora Rayon Sports kuko bihuje ariko ntibahamagara ariko kandi ngewe nakubwiye ngo bambwiye ngo twebwe turi imena za Rayon Sports imena oya wibabeshye kandi icyo kimena cyaravuyeho ibyo niba bitari muri stade ariko biyumva nk'imena za Rayon Sports hari statement yabo wabonye ariko se wamagaye umuvugizi wawe niba ufite Paul Nyambuga hari ikintu cyabo kirimo wamagare wumve Faustinho yewe aba bagabo iki gikorwa bakoze ni iki ni cyiza cyane nkuko navuga ni crebe ziri kwijyana gifite inenge imwe cyari kugira ireme rinini iyo bavuga bati twese abantu bitswe ko bigeze kuba mu buyobozi bwa Rayon Sports reka dukore urutonde tubahamagara abantu ntibanyurwa rwose sibyo none se buretse bamwe hari inshingano bari muretse gato buretse ariko nawe avuge nawe iyo bavuga bati rero mu rwego rwo kuzahura Rayon Sports no kugira ngo leta inaturebe neza twese no kugira ngo leta inaturebe neza turi hamwe ibone ko abarageze n'ubwiyunge umwe bw'abarebe ye buhari bari gukora urutonde rw'abantu bose bigeze kuba mu buyobozi bwa Rayon Sports urumva ko bazana na Sadati wowe bamara kurukura bagahamagara buri wese ngo sinzi wari kuba afite initiative nabwo yari kugomba kuba yagiye no kubikurikirana hose hanyuma bamara kubahamagara uyu nguyu yemeye ko azaza uyu yemeye ko atazaza uyu yemeye ko azaza atwemereye ikibi agamijwe inyungu iyi ni inkunga twamushagaho ariko nyuma yemeye iyi utabonetse cyangwa se utemeye kwiyunga kuri bo ubu ngubu bakavuga bati twagerageje gushaka inzego zose z'abayoboye Rayon Sports banga kwitabira ubutumire bwacu hanyuma twebwe twamaze kwemeza ibi n'ibi ariko kuba bavuze bihuje bamwe bagasiga ikindi gice hakagira igice cyasigaye cy'abatitabiriye uwo muhuro nabo baragenda bakora icyabo n'ubundi birakomeza biteza intugunda ndetse leta ikomeza ibikurikiranire hafi ivuga iti ba bagabo n'ubundi baracyari muri bya bindi twabasanzemo nta bagabo baracyeteranwa ba mwana niba urwo rutonde tubonamo tukabonamo umuvunyi tukabonamo gacinya tukabonamo rwagacondo tukabonamo n'abandi ntitubonemo Sadati ntitubonemo Keri ntitubonemo Furaha ntitubonemo Nabwire ntitubonemo n'abandi bakoranye na Sadati kandi ikibazo ari cyo bacyatumye bajya muri RGB iyo nenge uyu muhuro wahise ugira inenge kuko biri buze gusaba iki n'abandi bo kwa Sadati nabo bari buze kuvuga batari kuhanga twarayiyoboye bahurira aha ngaha ko natwe twayiyoboye twebwe ahubwo tugatanga miliyoni 12 niba twumvise batanze umunani yewe uretse nabo urasoza yego nusoza urambwira nibamara gutanga 12 aba batanze umunani amafaranga ari bugira agaciro ntayahe ni 12 none se nyine aho rero niho hari ikibazo Faustinho nyumva neza wasoje kuba abantu bahura ni byiza no gutekereza ikipe no gutekereza ikipe ni byiza ariko mu rwego rwo kwirinda no kwirinda ikintu cyatuma leta yongera kubareba ko mugifite amacakubiri nuko mwari gutumirana inzego zose ibice byose byarebanaga ingwe muri cya gihe leta yazaga kubareba ariko n'ubu ngubu na Sadatubwa igice cyashobora kugenda nawe agakoresha iyo nama nacyo kikazana umugani wa Rayon Sports kikakusanya 12 none tugasanga none y'amacakubiri aracyahari ubwo rero nkavuga nti nyaboneka abatekerereza Rayon Sports ni muyitekerereze muhuje imbaraga mutagize uwo muheza ariko ngiye nanone nyange nkongera akantu uwiheza araba afite icyo agambiriye uwo mu muce ariko mwerekana ko mwari mwamuhaye nawe
rugari ngwaze mu muhuro wo guteza imbere wo kuzahura Rayon. Leonidas tugiye kugeza kuri wa gatano icyumweru kiraba kigeze Rayon Sports imaze kumenya ko nta muyobozi ugihari. Sibyo? Leta nayo akaba ifite umwanya yamaze kuduha icyerekezo cy'ukuntu bigiye kugenda. Akuba nayicecetse igatuma n'amatsinda yongera kwicara akaba agiye kongera gushwana kuko ni ngo kongera guhangana. Urumva nawe leta biragaragara ko ari giye kubera nk'agiye kubahanganisha ariko hari jambo leta yari yatanze mutangaza reka demo reka mubwire tugaragaza dushime tubaze dushime kandi initiative yaba bagabo uretse manze n'umuntu n'abandi bajyaho nabwo uri buvuga wenyine none ushobora kwa kigano urumwe none ni tahi akure kubanza ngiye n'ubundi wanatangura cyangwa urumva mutangaza ndabanza gushima aba bagabo icyo bakoze ni igikorwa cyiza kwicara ibyo bakora barabikorera umuryango wa Rayon Sports barabikorera ikipe ya Rayon Sports simwe mwavuze ngo bagurutse ngo batsinde gasogi simwe mwabivuze uretse gato n'undi wese niba uri Sadati niba uri Rudatsimburwa wiyumvamo kukunda Rayon ukavuga uti kukanyenyeri kareyo hari icyo nshyizeho mutsinde gasogi ibyo ndabishima ni nacyo leta yifuza ko abareyo baba ari hamwe aba bagabo uretse gato aba bagabo ntabwo bahuye bagiye mu matora mu ngingo baganiriyeho ntabwo baganiriye ngo umwe muri twe ngo twitoremo umuzi yamamaza bahuye intego ari imwe rukwango dutsinde iyi gasogi dutsinde Rutsiro tubanze tugarure ibyishimo mu muryango wacu bo umugozi basenyera n'umwe n'ugutsinda kwa Rayon Sports no muri Vani Krebe niba biri gukorwa ni byiza na Sadati niba bishaka ni byiza nawe nabikorane n'abandi nabikorane na Keri nabikorane na Furaha bose bakira amafaranga Rayon Sports uwo muryango wari utsinde iyo kipe Rayon Sports itsinde ibyo bindi bose icyo bategereje ni leta urashaka Rayon Sports ko amagapinga leta niyo ifite ikibazo cyo biganza gutanga amafaranga asaga pinga gutanga amafaranga asaga pinga akaga pinga icyo gihe no mu bese cyerekezo cy'2000 nicyo nanjye nkubwira no mu bese cyerekezo cy'2000 ubu dufata kuba abantu bihuje bagatanga amafaranga ngo ni cyacu ngo bivite cyacu si by'amatora ahubwo byahita bivukamo iby'amatora niba babandi batanze miliyoni 8 abandi bakaza oya buretse mutangaza abandi bakaza w'ibyirwa hari ibyo amatora bavuze uvugisha ukuri ntabyo ntabyo ntutubeshye ngo basugutegura amacaga gasoje oya ni ngombwa kubitsa gato mutangaza sugutegura amacaga ntabwo ari ngombwa kubitsa ariko gese nanije mu bambwiye ibyavuye myanzuro ariko ntabwo nakwemera ngo ibi nibi nibi umva icyo ndi kubwira Faustin atari kubyumva ntabwo ari ngombwa gukoresha ijambo ngo hazaba amatora oya igikorwa nk'icyo cyo gukusanya icyambere amafaranga ni igikorwa cyiza nakemeye ko ari cyiza ariko se ni haza babandi mutatumiye bagatanga izirenze zanyu ko bizagaragara nk'agapingane mwasenyeye umugozi umwe ayo mafaranga yose mukayatangira icyarimwe bahita igutesa abantu ntabwo ari bamwe oya kandi none se reonida reka nkubaze muri reality tuvugishe ukuri icyo leta ishaka ni abantu bashyira hamwe aba bantu bashyize hamwe leta irashaka bose none se wibwira ko wibwira ko uruhande rwa Sadati uretse nkubaze wibwira ko muri cooperative abantu bose n'ubwisenyera umugozi umwe abantu bose imyumvira ari imwe ibitekerezo byatandukana ariko intego the main goal icyo muganaho niba ari iterambere rya koperative birangira muri hurije niyo mpamvu mugira inama uretse gato ntabwo mugira inama ebyiri za koperative nta nama bo ntabwo inama ebyiri za koperative zibaho bihuje ariko ntabwo nyine rero ndasaba barwanye cyatuma haza inama icyo ndi kurwanya utari kumva ndashaka ndashaka ikidatuma gufasha ikindi kintu rega rero ndasaba murwanya nacyo murwanya ndagira kuvuga ko Van Krebe ziri mu gukoteza n'abandi bagakoteza ari byiza se ntabwo ari byiza bakwiye gushyira hamwe ndashaka ikidatuma bakaba bose bahura mu nama imwe mu byahoze gikundiro forever ni contribute ukwayo umva Faustin yo generation igakora ariko ijwi ry'abareye ukwayo ariko ndashaka rebezemewe ndashaka ko Rayon Sports idasubira mu bihe yahozemo byo kuvuga ngo iki gice cyakoze iki gikora iki ejo nibajya gutora cyangwa se gushyiraho ubuyobozi batanze menshi batangira batikurana bavuga bati aba nibo bagaragaza ko bashoboye niba aribo bakwiriye kujyaho icyo nicyo ndi gushaka kwa ngingo bari bafite ku mwanzuro w'ibyigwa nta matora baganiriye nta miyoborere baganiriye bavuze bati dusenyere umugozi umwe nk'abareyo dutsinde match n'abandi ntibabishaka ariko ni abahoze bageze n'uyu munsi buretse gato n'uyu munsi Jean Paul Saidi
nakanaka muri diaspora bakwiteranya bakohereza amafaranga Rayon Sport. Ikosa riri he gufasha ikipe ngo itsinde match? Umuhuro. Kandi twa tureme ibibazo. Umuhuro umwe wari. Nawe bidashimishije. Nabyumvishije. Umuhuro umwe wari. Hari bamwe mu bayoboye bidashimishije. Aha. Wewe urumva atari cyo. None n'ejo nawe urabyemeje. Niba hari igice kimwe. Kwari ushaka. Kwari ushaka gukomeza kumukora. Aho niyo naza kuza aba yamaca kubiye ndasanze. Amahirwe nuko leta iri kutwumva. Ariko kumva ko igice kimwe cy'abareyo cyabahoze bayobora Rayon Sport inama yabereye kwicaye undi niyibonemo abandi bakaba bakoriye inama wenda kuri Miricoline cyangwa bakajya yo rusoro cyangwa bakajya ahandi runaka ibyo leta nibyidashaka irashaka ko niba muri abareyo mwasenyeye umugozi umwe mugahuriza hamwe iyo nkunga yanyu kuki mushaka kujya kwitangira buturi kwirebera abandi bakajya kwitangira ahandi runaka ubu muntu abahoze bayobora bamwe abandi bahoze nabo bakajya iyo bakiza akanyenyeri ngo mugure muhire Kevin abavaranga yose atangirwa muri Fan Club ari umureyo utaba muri Fan Club yatanga ukunda Rayon wifuza ikiza cya Rayon aba bagabo bahagurutse uretse gato bahagurutse barashaka intsinzi ya Rayon Sport ntabwo baje mu by'amatora erega buri bose avuga ko ashaka iyo ntsinzi urumva kuri agenda ku murongo w'ibyirwa y'ibyo baganiriye ntabwo baganiriye ku matora baganiriye niki cyatuma ikipe yacu aba Rayon bakunda itsinda none sugira ngo muri 2020 muri 2020 n'ibyo bavuga ko bari kuganira ako wamukiri wawe harimo watunganiye ejo bazanavuga umugani wari undi dasi ikipe urabizi ko imaze match ebyiri idatsinda ubu bagaragara ejo bagatsinda gatsuki match bakavuga ati mwatubonye ko twaje mwatubonye ko twaje simyigaragambye bazo ko batse simyigaragambye ndakubwira ngo bashaka no kujya mu nzove barabwira ati musigeho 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 mwahamugiye guteza akajagari ubwo kandi ko bashaka kujya mu nzove na cya gice nacyo cyashatse kujyayo nacyo bari kibwira ati musigeho ari undi dasi wabwiwe niki ko sadata tatumiwe wena namaka namurenza budara nase nimwambwira utonde ruhari ariko nyina kwanza koko na utabonye mu namaka kutamuvugira imena na utavuga mu murenza budara kutamuvugira niba namaka yari ibereye huye se nyina menya ko nasa dati wena nasarahari uri muravugira numwe kandi si hame ngo hagaragara wena nabandi nibabugaragaye twa prosenya kugaragara yandi gukumira ndigukumira cyangwa yifotoza ndigukumira cyangwa yaje yifotoza tukamubona ngo tujye kugura abakinyi ngo muri America to mwatanza ngahe ariko rero yatanzana na hari impande ebyiri zitwa ko zihanga ngewe mbekerere n'umuntu umwe ushaka guteza ibibazo izindi mpande zose gihe ibyo simbizi ntabwo twe tubona kuko yarafite abakora wese ntagira abakora ku rubuga rwa WhatsApp bahuriraho bamubwije ukuri nicyo mvuga we ntafite abo bakora yanditse wasaje giriti buretse gato ngo mugaruye bya bintu byo kuri galaxy ndagabira urakoze cyane komeza message yawe na kibazo icyo bamusubije bamubwiye bati twarihanganye niba ushaka gufasha ikipe nawe yifashe ibyo turimo ni ugushaka intsinzi nawe contribute niba turi gukontribute no ku rubuga babishyiraho icyo rero nanjye ni wo wa mujyana ku niba rero hari umuntu umuteje ikibazo abandi icyo bifuza nuko umuryango wa Rayon Sport Football Club yo chip ibone intsinzi wowe ukazana ibibazo byawe ntazaho ubikura wanateje abantu wagaraguyemo abantu imyaka myinshi njewe ibyo si rero wiremeje kuba ikibazo ku Rayon rero kwebwe icyo tugiye icyo gushyigikira none da mukandi kidakwiye uwo muntu wishyira ku ruhande wanakeneye uzi ukuntu gikandi
cyakabaye gikandikira n'abantu bose bari gikande kuri uwo muntu abari yo bari hamwe ubundi icyo bivuza bari vuza insinzira yo iyo ushaka gucyaha umuntu umutumira mu ruhame rw'abanyiri byo ariko se uwo mutumira ngande uruhame urarwemerewe uruwe ruhame ikipe guyo kwa yimaze imyaka yaguzuwe mu kinyabo bakinyaje iyo ruhame umuntu warutumira akakanya uruwe ruhame rero ndazi ya ni da leta ni ya leta ni niyo mpamvu nawe afite uburenganzira cyo gukora kuvuga ibyo ashaka mutangaza bari ya rero leta bari ya leta bayirekeye ibyayo nta urabona ku myitozo uretse gato nta urabona kuri ofisi za Rayon bico bikorera baravuga bati niyo mpamvu nawe yababwiye ngo mwagabye imyigaragambyo yagaratse niyo byageze mwamagana ze bajye kumwamagana bakoreye inama icyo tubwira nakubwiye ngo mutangaza nyine nawe Said ntiyabaye mu buyobozi uyu munsi yohereje agafaranga akavuga atadiriye ibyo nta kibazo ibyo bintu ni Said ni umuntu umwe sinye wowe ukintu utari ko Prosper yafata akayohereza yewe reka nemere ko wenda Sadati ngo hari ibyo ahemukire yo sport ariko mu rwego rwo kubimwereka no kubikemura no kumucyaha nibyaba na ngombwa bakamwirukana mu leta yamuhamagara ntago ari we bamuhamagara leta yakaba yihamagaza abo bantu bose abo bamuvunyi baruhamya mbuga barwa gacondo ba Sadati nabandi benshi bo muri Rayon Sport bakavuga bati wowe icyo ikibazo mufite niki gituma muri mama cakumi buri bose bakagenda berekana ibimenyetso ugaragaweho ko ari wowe yazana ibibazo muri Rayon Sport bakamuca ntandwe no kuvuga bakamuca bakamwihanangiriza niba gusanze mu itorero warakoze amakosa baraguca bakamuca bakamuca muri politiki ishaka warikoreyemo amakosa baraguca bati ntuzagiraho ubure nibyo twavugaga na gatare muri mupira wacu ikibyica ni no kugura oya murazanga ibyo basportive bakaba bakureba ko wateje ibazo muri Rayon Sport bakakugira bakagabira yindi mirimo bakakugabira yindi mirimo cyo warayitejemo ikibazo bakagira muri Rayon Sport ugakomeza ukidagadura bashinga indi kipe cyo gukora ubu bikatagura cyiza kumanuka mu cyakabiri leta yakakoze hakiri kare odite ikavuga ati ninde wateje ikibazo muri Kiyovu ikigaramira ejo mpaka abantu barwanye niba koko nawe wemeza ko umuntu ateze ikibazo leta niyijireyo imuce ntabwo ari itegeko ngo imuce oya none se kandi ari uteze ikibazo kuki se none se ubundi abantu nibakomeza gushwana gutya bikongera kukazana mu ayo macakubiri birasubiza Rayon Sport mu kudindira ahubwo se we nk'umugabo yavuze ati icyo abantu bari gusenyera umugozi umwe kandi nawe yumva ko ari uri kuzana ibyiza erega nta nkumi yiga muri iyo myaka ine we ntabwo abibona gutya arakubwira ati rero ubona akomeje kuba inyuma y'umuryango abo bantu babagaye ubu ko hari abantu bavuga ko twica umwuga w'itangazamakuru kuko tutarawuvamo ngo nkwi ntibavuga ko wica itangazamakuru kuko utararivamo nta mugabo nta tegeko rirangoga kuva nabo uretse gato we yagiye none se yagiye mu kigo cy'imiyoborere RGB ajya muri minisiteri nta makosa uretse gato nabo bandi bose barabirukananye mutangaza jyewe kuva navuka nagera muri itangazamakuru nta muyobozi wanjye numva ngo bandeze ngo navuze ibi bidakwiye icyo nashaka kuvuga ahantu ndirukanwa none akoze ikosa ry'umwuga icyo nashaka kuvuga nta mugabo ugiving up n'importe comment nta mugabo ureka ibyo yararimo ubu uri buri tatse umusese ngo uzuwa mugira inama ukavuga uti wasenyeye umugozi umwe n'abagenzi ntabwo ari njye w'umukebura ahubwo arayo icyo bashaka ejo hagati ya muvunyi ejo grand frere gatari yabivuze neza buretse gato nange mwanya na jemugwa gatari yabivuze neza ntabwo reyo uwo bakeneye ngo harayobora runaka ukenewe n'uhuza umuryango n'uwatuma Rayon Sport ihurira kuri main goal ku ntego ikipe ifite washyira hamwe umwe bw'abareyo uwo ni uwuhe rero urumva uwo rero ni umwe mu bareyo wuhe uwo ari we wese ufite imyumvire myiza ko Jean Michel byamunaniye ari we muntu wabona iyo agaragaraga n'ufite imitekerereze uretse Leonida n'ufite iyo capacity ya leadership ariko unafite ubundi bushobozi bwa mikoro erega rero ni amategeko uri kuvuga Faustinho sama teori kuko abo nkubwira haraho babikoze biba successful abahize barayirishije gacinya yarabikoze birakunda ibyo iki se batarwana se badahora mu miryango ibyo kurwana se ibyo kurwana n'uyu munsi zari zihari
ibyo muvuga hari na ministre nawe wahoraga bamushinza bati tipe na ministre mutangaza burya na burya na meya na meya hari giye batabanyaneza na njana ariko intego nuko umuturage ndatse gatore n'ubunda zo muryango na meya meya afitanye ikibazo na njana ntabwo leta ishyigikira ko umuturage ari ubigenderamo nimushaka mugirana ibibazo muwe mutumvikana ariko niba ari umuhanda mu oya leta ikikora urabizi urumva icyo ngicyo banze cyo njyanama ifite ubushobozi bwo kwirukana meya icyabagaciro bakoraga no gushimisha abariyo gutsinda urumva n'ikipe yatsindaga ni nacyo uyu munsi gikenewe n'ibyo bashatse kugora ariko bagomba gufatanya n'abandi bagacaka bo tsinzi bagatanya mbashyigikiye ishyigikira n'undi nabo bo muri amafan club Jean Fidèle n'abandi vuga ngo nge ndatanga amafaranga kugira ngo ikipe yitegure ibyo bindi by'ubuyobozi amafaranga atanga uhora urwanira ubuyobozi amafaranga atanga mu kajagari nayo ntiyemeye igihe wayoboye wakoze iki amafaranga atanga mu kajagari burya nayo ntiyemeye akaye kajagari se akaye kajagari wowe urakoteje amafaranga ukwiye kuyajira bari abakigali boss baby nibaje bakavuga amafaranga nibaje barayatanga ngo muyatange kandi barayatanze ukuntu baje bakifotoreza ku kivuga nongere mbisubiremo bari abantu batanze amafaranga Sadati nawe agiye hari agakusanya be bagatanga amafaranga mu kicuro cyabo byiza rwose ibyo bintu leta ntibishaka ibyo bintu bimenye wiyibeshye ntibishaka yabikubwiye irashaka ko bashyize hamwe kuki bajya kurema inama ebyiri izihe nama kandi ariwe dutangire dutayita inama kuki bajya guhura mu mihuro ibiri guhura se ni amakosa nakubajije nakubajije abareyo bari muri diaspora ntibahura naho umupira wapfiriye guhura kw'abareyo babikoze definition babigira ikosa guhura bishobora kubikosa bitewe na definition n'icyaba bikoremo noneho wowe ku bwawe n'icyaba bikoremo mu busesenguzi bwawe guhura kw'abantu bagafasha ikipe ni ikosa njyewe guhura tureko wazanye uwo mwijyana wazanye ibibazo ubungubu bahuye ikipe bakakubaza bakubajije ubu ikipe ubu irabarizwa kwandi Rayon Sport y'uyu munsi iri mu nzibacyuho nyine kwandi ubu ndi wabaza iri mu nzibacyuho ya ministeri na RGB none se bicaye bamaze gusaba uruhushya ministeri buretse gato iyo ministeri na RGB zafashe uwitwa Roger zikamubwira ziti Roger ntabwo wigeze wegura subira mu mwanya wawe uyu mwanya wa acting nka perezida niwe uri gukora nka perezida Roger agarutse uyu munsi niwe uri gukora nka perezida rero Roger rero nabyo reka tugembeye tubyemeye abwira ministeri ati ko nta mikoro mfite urumva ati tuzababwiye ati nta mikoro bahuye kuwa gatandatu ati tuzabahe igihe harimo match ya peri bo barimo babonana kuwa gatandatu ati nta mikoro mfite bamubwira bati tuzabinga ntacyo bitwaye nyuma yaho sinzi niba ari Roger cyangwa undi wabibajijwe bidushize muri iki kiganiro rero neza twari bubigereka oya tubyaje ministeri na RGB cyane cyane ministeri ariko banze wamamaze tugaruka buretse gato satani ziragera isandimo ndayirebaho basaba Rayon Sport urutonde rw'umuntu uwo ari we wese uri influential kuri Rayon Sport ufite influence kuri reyo vuga rikijya ufite influence ni umunyamafaranga nuwo yiyoboye cyangwa se nange nayagira uyu munsi uhagaze nange nzo kwanze kuryongo oya benshi nabagiye bayiba mu iha urutonde runini PS ndanaba specific 2025 ararutanga for your information ministeri cyo yabwiye abitwa abareyo nabo bare influence bose ministeri nta feveri nta green light yatanzwe ngo mujye mu by'ubuyobozi ariko buri mureyo wese abwirwa ko nta mureyo w'igicibwa uhari ibyo byose byabwiwe nande ko tubwiye ko bahamagaye 2025 batarabahamagaye niba ari ikosa ry'umwuga nkoze ndaribazwa ariko abo bahuye bafite icyo babwiye cyo kugura nta muziru urimo nta muziru urimo wowe wakabaye uvuga uti abo bantu leta yabahuje reka twamamaze twamamaze yewe tuze tubaze Faustinyo urumva ibibazo ari byo nanjye mbonamo abo bagabo
abo bagabo nta fevere yo kujya ngo mujye kwiyamamaza abo 25 niba leta irimo igitaha abo bose urumva bitari gukora mu kajagari leta niba yarabatumije yagiye kuba kubitaga soko nta mureyo numwe uyu munota niba leta abo bantu 25 barabahamagara ngo bahurize hamwe uyu munota bari gukora tarakajagari uyu munota nta mureyo ufite cyashe tubabarire bamama.